Abakunzi ba Kwizera Yesu TV twongeye kubasuhuza aho muri hose ku migabane y'isi turabakiriye. Tubifurije amahoro y'Imana n'umugisha w'Imana ubane namwe. Imbaraga n'amavuta kuri mwe mwese muri gukora umurimo w'Imana. Kuri mwe abakunda Yesu turabasuhuje. Mbibutse ko Yesu ari we mbaraga zacu kandi ari we gakiza kacu. Uyu munsi rero twabazaniye umutumirwa usize amavuta y'Imana, umukozi w'Imana. Imana yahagurukije, nanjye kuvuga ngo yahagurukije muri iki gihe, yamuhagurukije kera. Turamwakiriye mu izina rya Yesu. Yatangira yibwira abantu, ariko mbere y'uko atwibwira nakubwira ngo utarakora subscribe wayikora ndetse na notification kugira ngo ubashe kwakira ibiganiro byose tugutegurira kuri Kwizera Yesu TV. Uyu ni wa mwanya rero wo kwakira icyo Imana iba yashyize ku mutima abatumirwa. Uyu munsi rero turi kumwe n'umumama, umumama mwiza nk'uko mumubona, umukozi w'Imana usize amavuta y'Imana. Yatangira twibwira, ni karibu. Murakoze. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kubwo kunyakira. Ku mazina yanjye nduka specials yaba aragiye kamikazi. Nkunda gusenga, nkunda ubwoko bw'Imana, nkunda n'abana bayo. Imana yo mu ijuru ifite aho yagiye dukura cyane, niyo mpamvu tugomba kwishimira uko bwije n'uko bukeye. Wakongera ijwi specialza, turakwakiriye kamikazi. Niki Imana yashyize ku mutima wawe? Niki uje kubwira ubwoko bw'Imana? Ese ni ubuhamya, ni ijambo ry'Imana, ni ubutumwa? Turakwakiriye. Ikintu twabwira abantu kandi tubashishikariza, njyewe nakundaga sago nakundaga gusenga, igihe kigeze Imana yo mu ijuru iraza ibinteramo, ishyiramo umuhamagaro wo kubwiriza. Hari ahantu henshi yagiye inkura, yankuye mu kazi ko mu rugo, byari bikomeye, byari bikaze. Nakundaga kwambara ipantaro cyane, ngakunda ingofero, ibyo byose nagendaga mbikunda. Ubwo rero ndangije kubikunda, ni Imana yo mu ijuru igihe cyarageze iraza ibinkuramo. Nakundaga kujya nkunda kurara hanze rimwe na rimwe, ntazi iyo ndi bujye, ntazi naho narara. Ariko igihe kigeze mbona Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru impaye ahantu ho kuba. Igihe cyarageze hahandi najyaga mva kubwiriza, navayo nkabura ibyo kurya, byari mba nkarara hanze, ariko nkagumya gusenga Imana kugira ngo ibane nanjye. Uwo niwo muhamagaro natangiye kwitabira Imana, ntangira kumva gusenga. Ese kamikazi, wenda kugira ngo abadukurikiye barusheho gusobanukirwa, kamikazi, wakijijwe ryari? Wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe ryari? Ese watangiye umurimo w'Imana ryari? Uturuka he, uvuka hehe? Uri muntu ki muri makeya? Ahantu nuka nuruka muri Shiri, ukuntu Imana yo mu ijuru yagiye impamagara, nturuka mu karere ka Nshiri muri Nyaruguru ku Gikongoro. Ubwo bivuge ngo Imana yo mu ijuru yagiye ibana nanjye hashije nk'imyaka 20 nitabiriye uyu muhamagaro mwicayemo. Ngenda numva imbaraga z'Imana zigenda zimanukira. Njyewe mu rugo iwacu baraterekeraga, bakagenda baraguza. Igihe kimwe kiragira, nakundaga gufata nkumva ibintu bimeze nk'injangwe bikampumiramo cyane, simbashe kubona ibitotsi, simbashe gusinzira. Nari umwana wa karindwi, mama na data baraterekeraga, ariko bari barangizemo igitambo. Igihe kigeze ngiye kubona, mbona Uwiteka nkuyeyo, mbasha gukorera Imana. Wakirijwe hehe? Urumva ngo uratubwiye uti iwacu baraterekeraga, bagenderaga mu mihango ya gakondo, ndetse bari barantambyeho igitambo. Ni ryari Imana yakubohoye, yakuborohereye mu ruhe rusengero? Ni muhe mwaka? Icyo gihe wari ufite imyaka ingahe Imana ikubohora? Ese byagenze gute kugira ngo izo mbaraga zakurwanyaga, imbaraga zagukoreragamo z'umwijima zihunge, noneho uyu munsi ubura umukozi w'Imana? Ni ryari? Nari mfite hafi imyaka 22 gutyo. Ngenda ibintu numva bigenda bigenda bibohoka bibohoka bibohoka. Mbona marayika agenda mbohora izangwe zose, mbona nkuyemo, mbasha gusenga, mbatizwa mu mazi menshi. Muri he torero? ADPR. Aho ngaho nyine muri Shiri. Muri Shiri. Mbasha kugenda senga.
igihe cyarageze mbona Imana mu ijuru intuje mu mugabo wa Kigali. Ni ukuvuga ko nta hantu Imana itakura umuntu, abakiri mu mbaraga z'umwijima twababwira ngo uyu munsi muyoboke Yesu. Yesu ni ubohora, Yesu ni we mwami. Ngira ngo nawe ni Yesu wakubohoye ukinjira mu rusengero, ni we wabonye kubohoka izo njangwe, izo bintu byose byavugiraga muri wowe nibwo byahunze. Nibwo byahunze cyane mbona Imana yo mu ijuru ibinkuyeho, mbona ndabohotse, ntangira kuzura umwuka wera, ntangira kumva imbaraga z'Imana zimanukira, ariko cyane cyane nkimara gutangira kuzura umwuka wera nawuzuriye kwa bapore, ndasenga ngakambakamba urusengero rwose nkumva umwuka wera arimo aramanukira. Igihe kiragera irambwira ngo mwana wanjye uzaba umukozi wanjye kandi nzakwishimira, irambwira ngo nufata ukanga icyaha gisa nacyo, ukanga icyaha gisa nacyo, nzakugirira neza, nzagutabara, nzakurengera. Igihe kigeze nk'uko yabimbwiye, igenda imbohora, imbohora, igenda imbohora, mbona Imana yo mu ijuru igenda inkuramo. Rero bivuge ngo ndashishikariza abakozi bakora akazi ko mu rugo, ndabashishikariza kuvuga ngo Imana yo mu ijuru izabakura mu kazi ko mu rugo kandi izababohora. Kuko igihe nkuye mu kazi ko mu rugo nari imboshye, sinabashaka gusenga, ariko igihe kigeze mbona Imana igenda imbohora, nkora akazi ko rugo, mbona Imana igenda imbohora, mbona Imana igenda impereza imbaraga. Ndashishikariza pe abantu bakora, bivuge ngo Imana yo mu ijuru ntayitakuri umuntu nanahitamushyira, bivuge ngo twizere Imana niyo ishobora byose. Kamikazi uti Imana yarambohoye impa agakiza, icya kabiri kandi impindurira amateka. Nari umukozi wo mu rugo, Imana iranyizera yemera kungira umukozi wayo. Ni ukuvuga ngo Imana ntago itoranya gusa abakize n'abantu bakennye n'abantu bo hasi, yabatoranya kandi bakazavamo abakozi b'Imana bakomeye. Okay. Imana ntago igireba, ntago ireba uburanga, nta nubwo ireba igihagararo, nta nubwo ireba amashuri, ahubwo abakora ibyo gukiranuka bo bose Imana irabemera. Bivuge ngo reka tuve mu bintu byose bidafite umumaro, ahubwo twubahe Imana, nziko izatugirira neza kandi izadutabara, izaturengera. Igikurikiyeho nabwira abantu, nababwira ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Abari mu busambanyi bakabuvamo, abari mu bujura bakabuvamo, abanywa itabi bakabivamo, kuko Uwiteka nzika zatugirira neza kandi zadutabara, igenda itubohora, itubohora, ntayitakura umuntu ntayitamushyira. Imana yo mu ijuru ishimwe ihimbazwe. Imana iguha umugisha kamikazi uti ntaho Imana itakura umuntu. Ese icyo gihe umaze kubohoka, urakijijwe, uvuye mu kazi ko mu rugo, ni iki kuko nzi ko ubu ngubu uba i Kigali nk'uko wabimbwiye mbere y'uko dutangira ikiganiro, ukaba usengera ADEPR munini, waje kuza i Kigali gute, byagenze gute kugira ngo ubashe kuva muri Shiri ugere i Kigali? Imana yanzanye, Imana niyo yanzanye, nkajya nkora akazi ko mu rugo, nkajya mbyuka mu gitondo nkagakora, saa sita n'igice zaba zigeze nkafata nkajya gusenga, ku isaha ya saa sita n'igice nkaba ngeze mu rusengero, abandi barimo gusengera mu byumba by'amasengesho, abakozi Imana bakajya bagenda bambwira ngo uzankorera, uzankorera. Nuko ntangira kwinjira mu muhamagaro gutyo, igihe cyarageze turasenga, turasenga, ntangira guhabwa impano z'Imana, Imana mu ijuru ibasha kubana nanjye. Amen. Ni ukuvuga rero ngo muri make Imana iza kukugeza i Kigali, utubwiye ko yagukuye mu kazi ko mu rugo. Ubu se mu by'ukuri ikugejeje hehe? Ni irihe shimwe ufite mu mutima wawe ryaho Imana ikugejeje? Okay, shimwe mfite cyane kandi numva nabwira abantu mbashishikariza, ni uko yampaye kuyobora umukumbi wayo, yampaye urubyaro, narabyaye, igihe cyarageze iranyubakira, mbona ukuboko kw'Imana, Imana yo mu ijuru ishimwe. Muri make ubu nawe ufite ahitwe, mbega uri responsable w'umuryango, ufite n'abakozi nawe ukoresha? Yego, kugenda biza, Yera yarabikoze, yaranyambitse, irangaburira, iransiga, irankarabya, yarabikoze, Imana nishimwe. Imana yamukuye mu kazi ko mu rugo, irangije uyu munsi none nawe afite abakozi bo mu rugo akoresha. Imana irakomeye.
Imana kandi yamubohoye nyabingi imubohora imbaraga z'imyuka mibi mu by'ukuri Imana irashoboye wenda dusimbutse iki gice cya mbere cy'ubuhamya ese nta kindi kintu Imana yabagushyize ku mutima wabwira abakurikiye Kwizera Yesu TV aho bari hose ku isi TV bana ikintu yitushishikariza mba Kwizera Yesu TV ikintu nababwira mbashishikariza nabashishikariza gusenga no kubaha Imana kugira ngo Imana yo mu ijuru ibashe kubabohora kuko muri iyi si hari abantu benshi bagiye baboshye hari abantu benshi bari mu rumogi abandi bayiciye mu busambanyi bari mu butinganyi kugira ngo Imana yo mu ijuru ibashe kubabohora kugira ngo ibashe kubibakuramo cyane cyane urubyiruko nirwo nashishikariza kugira ngo babashe gusenga Imana yo mu ijuru izabashe Watubwiye ko Imana yaguhaye impano zitandukanye harimo guhanura n'izindi impano. Ese nta message Imana muri iki gihe iri kuguha wabwira abatuye isi, wabwira abanyarwanda, wabwira abatuye impera z'isi hirya no hino ku isi? Ikintu nashishikariza abantu mbabwira nongere mbibasubiriremo nababwira ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Imana yo mu ijuru ikagirira neza ababyeyi ikabubakira ingo yarangiza Imana yo mu ijuru ikabaha urubyaro abatarabyara Imana izabaha kubyara abatarabashaka Imana yo mu ijuru izabaha gushaka kuko byose tubiragize Uwiteka muri makeya ubutumwa bwawe ni ubwo guhumuriza abantu no kubakomeza bakiri mu bigeragezo ko nta kigeragezo kidafite iherezo igifite itangiriro cyose kigira n'iherezo arimo abwiye ababyeyi arababwira ati yemwe mwubatse ngo muzisengere kugira ngo Imana izikomeze ndetse n'abazubuza ubyaro mwizere Yesu abasha gutanga uruzaro nk'uko yarumuhaye dusoza muri ibyo byose sinzi nimba hari ikindi wabwira abantu mu munota umwe none tugasoza usenga usengera abo bantu bakiri mu bigirwamana icya kabiri kandi usengera n'abandi bakiri mu bigeragezo bakiri mu ntambara mu bukene mu bibazo mu ndwara zitandukanye nk'uko Imana yashyize muri wowe iyo mpano ni karibu hari abantu benshi baba barwaye ariko nabo ubwabo batisobanukiye ibintu baba barwaye abantu bakarwara ibintu bitandukanye ugasanga umuntu arwaye amaso Imana ikiza amaso ikiza uburwayi bwo mu nda ikiza imigongo ni Imana yo mu ijuru ikiza amaguru ni Imana yo mu ijuru igenda igirira neza igakiza abantu benshi ikabakiza imitwe ikabakiza amatwi bivuge ngo Imana yo mu ijuru iri kumwe namwe kandi ije kubashyigikira abantu bafite abana bumva ba bananiye ni mubaragize Uwiteka hano hanze hari ibishuko byinshi biteye ubwoba hari igihe abana bagenda wajya kunukubona abana benshi bari mu mafilimi abandi bari mu bihe byo kumva badashaka gusenga ariko ikintu nashishikariza urubyiruko nababwira ngo ni mwambare imbaraga zo gusenga mukurikire ibyo ababyeyi bababwira hamwe no gusenga Uwiteka Imana izabibafashamo murakoze Yesu aguha umugisha reka usoze usengera abantu bakiri muri ibyo bigirwamana bavutse iwabo barabatambyaho ibitambo nk'uko bari baragutambyaho ibitambo kugira ngo biyambure izo mbaraga binjire mu Mana binjire muri Kristo icya kabiri kandi usengera abantu bakiri mu bibazo nk'uko nawe Imana yagukuye mu kiboyi uyu munsi ikakwambika ukabukoresha abandi nawe ukabutunza umuryango Imana ikaba yarahinduye amateka yaguhunguye ivumbi reka rero usengera abo bantu bose bazakurikira Kwizera Yesu TV kugira ngo nabo Imana ibagirire neza. Mwene data ukurikiye Kwizera Yesu TV wasengana natwe muri risengesho uko umwuka wera agiye kuyobora Evangeliste Kamikazi. Yesu aduhana umugisha ni karibu kudusengera. Mana data wa twese Imana ifite imbaraga byiringiro byabizera ku rugamba urero urakiranuka uzabana n'abirusegerwa nabera zina ryawe nirishimwe nirishyirwe hejuru mwami Imana twarakubonye uri Imana ikura ku cyavuka icezanya n'ibikomangoma urarufuka abana omega uritangira ukaba n'iherezo nyemerera buri muntu wari we wese mwami Imana nyakubahwa utarakubona tangira kubone kandi abona imbaraga zawe mu isina rya Yesu Kristo uri Imana ibohora
mbere na mbere tubanje kwirukana imbaraga zitera abantu totaye benefoya siregurome bajya mu businzi mu busambanye ibyo byose re kubibakureho kukuru uwiteka umwamugira neza abo batambyere kubibakureho kukuru uwiteka mwisina rya Yesu nyemerera buri wari we wese ubashe kumugirira neza kandi ubashe kumutabara ubashe kumurengera ubashe kubambika imbaraga kukuru uwiteka umwamugira neza uri Imana yambika uri Imana igabura mwisina rya Yesu turabigushimiye nyemerera kakanya abari mu bukode nyakubaha uri Imana igitanga amazu uri Imana mwisina rya Yesu Kristo uri Imana ijya yubaka ingo uri Imana itanga urubyaro uri Imana ikuraho abantu babicaje repitaye benesire grome ukabakura mu bigirwamana ukabasha kubasiga ubwisa bwawe nyemerera buri wari we wese abashe kubona uko kwa guturutse mu gihugu cyo mwijuru urakoze urakara mu mwisina rya Yesu Kristo amen dusoza mbibutse ko mwari kumwe na Kwizera Yesu TV ikorera munsi ya ministeri yitwa Movement for Christ Movement pour Christ ikorera hano mu gihugu cy'u Rwanda iyi akaba ari TV ikorera munsi yo ministeri yitwa Movement for Christ Movement pour Christ watanga nimero kugira ngo abazakenera wenda kwabafasha gusenga bakiri mu bibazo mu bigeragezo nk'ibyo byose bazabasha kuguhamagara nimero ubonekaho ya telefone ni karibu ni 0781681894 wakongera ukayisubiramo rimwe 0781681894 iyo niyo nkunda gukoresha kuri WhatsApp no guhamagara bisanzwe murakoze Imana iguhe umugisha kamikazi bakunzi bakwizera Yesu TV tubasaba umugisha